Gashu we, Gashu. Karame, vieux. This is Gashu we, mwana wanjye, imirimo nakubwiye wayikoze? Ko nategereje ko nzanira n'ikijumba ku isahani watetse nkakibura? Fata, buri gihe ni njyewe akazi gusa. Si wo mana, kuki utajya ubimubwira se? Buri gihe kuki ari njyewe uhora ubwira? Muhamagare nawe umubaze niba yabikoze. Ariko ibi byana ko mba numva binanirana, nzabirukane wanjye. Ibyo nakubwiye unkorera wabikoze, cyangwa genda unzanire ikijumba mbwira bya Sibomana, ubyihorere, bizaza, bizaba biza. Mwumvishe? Uzi n'ikindi buriya se utari uzi? Warambye, ariko ntabwo wemerewe kuntegeka buri munsi. Cishwa, wacishwa, wacishwa. Wanjyanye neza se? Njyanye neza wabiki? Uranyumvira ukuntu abana bo bananirana? Uranyumvira? Ntiwanze ishuri, ntusigaye ubungera. Ndakubwira n'icyo unkorera hano iwanjye bikakunanira, uzava iwanjye ugende. Ngenda nabahahira kubiteka mu binanirwe se, nze njye gushaka ntuzantekere ntirire? Ubwo nyine urumva wowe ukoze inkoroboyi yaruse nyine, usigaye ushaka kwitegeka mu rwanjye. Uzihute wowe aho ugenda sha. Abasha iwanjye murananiye kuko burundu burundu murananiye. Ibyo mu mwaka mbabwira mu nkorera wapi, ahubwo murishyiraho ayanyu mategeko, eh? Imyaka ufite ikwemerera kwirirwa usuzugura se bene aka kageni? Ubu abandi babyeyi kuko ni gutya abana babo bavuga babigenza? Mwambabariye mu kwanjye mwumva sha, wambabariye ukajya wumva ko ariwe nsigaranye mutoya, ko ariwe nsigaranye mutoya, Wambabariye genza niba ibyo wanakubwiye, ndebe niba wabikoze, cyangwa se nyine mbyikorera ubundi kakajya. Vieux, ariko vieux, ubundi wibwiye ko kuba warambyaye ari ngombwa ngo uhore uncisha uncisha? Reka nkubwire, kuki utajya ubwira Sibomana ngo abikore? Kuki utajya umubwira ari njyewe uhora ubwira buri mwanya, buri munsi, buri munsi? Njye ndambaye n'agatotezo kawe buri munsi, buri munsi. Njyewe ubu ngaho ngeze ubu ngubu nanakwitunga, vieux. Reka nkubwire, icyo wari ukizi se? Icyo wari ukizi? Njyewe ubu ngubu nanakwitunga, nta nubwo nabura ahantu mba. Icyo nacyo ukimenya. Uncisha uncisha aha, ntekera ibijumba, nzanira amazi yo koga, nshyuhiriza, agira ute? Ndakwiyamye, jya ubwira Sibomana nawe abikore. Bantu b'iyi minsi ndumiwe sha. Gusa bababaje ababyeyi bakibyara. Ngaho se sha, utangiye no kundenga, utangiye kunsumbya ivi. Nabivuze, inkuru bayo iruzuye. Fata inzira ugende sha, ndazi nkuzanire ibyawe. Bizane. Fata ibyawe ugende. Bise ndagiye, wibwiye se ko mfite ubwoba? Ndagenda man, ndagenda, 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 ndagenda. Ibiki byabaye hano? Byagenze bite? Ndabarambiwe iwanjye, ndabarambiwe kwirirwa muza munesha induru, munesha munesha iwanjye. Gusa ababyeyi b'iki gihe bararushye koko. Pa, niba Gashuba akoze amakosa nanjye bimbariramo, njye ndarengana mbese ko nta kintu nzi? Muze, njyewe uranziza ubusa. So bizi ko imirimo iyo ntayo ngenda nayirangije, nubwo nzerera sinzerera nabikoze. Mva nkubwire, murumuna wawe arananiye ngo ni Gashuhe, ingegera ingana kuri ishake kunsumbaho, eh? Ngana nayo buriya, ngana nayo imyaka maze n'imyaka nyitunze, ishaka kunyereka ko ishaka kunsumba, itazankubitira hano iwanjye. Nigende, nigende nawe nunanira kandi uzagende iwanjye. Nonese muze, iyo umubabarira si icyaha cya mbere yari akoze koko? Wenda ubutaha nasubira ariko uzamwirukana? Sibyo? Abana b'iki gihe uzi ko bananiranye, ashake no kunkubitira iwanjye? Ha! Ndamurambiwe, ndamurambiwe rwose. Ibyo yankoreraga nzabikora. Ese Gashu, kaburiya kuko muzehe mupfuye iki? Nk'ubu koko ushinge ujye hari usubizanye na papa. Nubwo yaba ari no mu makosa, ko waca bugufi ukumva ibyo akubwira, ukanasaba imbabazi, uri gusubizanya nawe koko? Ndetse ubundi kumubona yikoreye imizigo y'ibikapu, ubundi ugiye urajya he? Ah. Honjye. Nabura honjye. None se urajya he? Njye nize kubana n'abantu, ntabwo nabura honjye. Ugiye kuba mu muhanda ubu, ugiye kuba ikirara. Ndamaze. Kose ubundi ntiwari icyo nakareka. Ubundi se nkurusha kuba ikirara? N'ubundi nakareka hose wari Ndakurusha. icyo. Ndakurusha. N'ubundi nakareka hose wari icyo, nari nabyibagiwe. Ndagiye. Wereka nkubwire, gumana na kiriya gisaza kidashoboka. Kandi nizeye yuko nawe nyuma uzaza unkurikira. Kandi uzizana, uzabibona. Igihe kinini ndamuzi. Twabanye igihe kinini, ndamuzi bihagije. Ibyo se ni ibiki uri kumva? Akira. Ibyo ni ibiki uri kumva koko? Akira ariko. Ahubwo papa yaranagowe, ibi ni ibi. Koze ko bajyaga bavuga ko warindagiye Ahubwo nkabihakana. niho ubera n'ikirara. Wararindagiye. Ako Mana nyagasani. Akira mani ijombo nigendere. Mwana. Cyane kwa bro. Cyane hariyo wakintu. Ko nanjye gusura se mwana, nkaba mbona uhetse amababu giye? Shahora n'ikikovi yanshishwiburije mani. Ngo gute? Ubu ngiye guhiga ubuzima, ndagasa. Ureba. Mwana, ivuye mukatire mani, wizira imihanda mani, buriya ubuzima nibwo bugiye kuryoha. Wajya unareba uburyo wirira Akira kubyara n'ubundi wajyaga mani. ubimbwira.